Ariko mama, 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 ariko mama
Ati ubuzima ni bwiza. Ubuzima ni bwiza, ni bwiza rwose ni buhoro buhoro ariko ubuzima uko riri kose ndumva ari bwiza. Ntacyo numva mbaye, ni buhoro buhoro ubundi ubuzima bwanjye ni ukubona ndamuka, iyo ndamutse nkabona nk'umwana waje kunsura nako n'umwana mwiza n'ishuri wanjye. Niyo mubonye mba numva ubuzima ari bwiza kuko abasanze mpumeka umwuka mwiza w'abazima n'abafite umwuka mwiza w'abazima, ubwo mba numva nishimye kuko Imana ibitumye mubona n'abakambona. Mperutse kubona mu misi ishize uri kubwira Dekate ngo naguhe radiyo. Rwose Dekate naramubwiye ngo ampe radiyo, ashatse kuyimpa yayimpa kuko nanjye ndayikeneye. Inkeneye uturirimbo numva mu zindi radiyo turirimba, kuko iyo numvise utwo turirimbo nanjye ndavuga nti wampe radiyo nanjye ngo numve ako karirimbo, ariko nta nkumva hirya nkumva hino nanjye ubwanjye nkumva ndakumva. Ako mukabutse ufite imyaka ingahe? Navutse 59 ngaho bararera. Ubu nyine ufite ingahe? Nimba waravutse muri 59 mu mutwe wanjye ndumva ntabwo kereko uretse gusoma. Uwo uzi gusoma rwose washakisha. Ufite imyaka ingahe? Wavutse muri 59 niho navutse. Ubwo ugereranyije wumva ufite nk'imyaka? Ndavuga nti ni 60 cyangwa ni 80 n'ijana, ariko sinzi kubivuga. Icyakoze mu irangamuntu rwose nayiguha ukamenya imyaka mfite. Mbega n'ubundi iyo mfite yone nyinshi. Se bavuze birthday wumva iki? Iyo bavuze papasiteri bavuze birthday. Birthday ndanumva nyine papabiberi ndumva nta kibazo. Ukansobanurira papabiberi nkamenya papabiberi urumva ko ari mu kifaransa, si mu kinyarwanda. Nk'uko rero wumva ndimo kuvuga mu kinyarwanda, ariko uvuge ikinyarwanda numva neza nyenda papabiberi ni umuziki abandi. Ashobora kuba se nawe waramuteraga imitoma irengeje n'uko umuntu wo kuba gukunda imitoma se ntiyita irenze iyi ngiyi. Nubu ni imitoma iyo nganira nk'uko nguko mba numva nishimye. Ndetse yego disi ariko sha ariko ibintu wigeze nyamara ibintu nsigaye warigeze karyo bimeze bite? Iki kise ni igiki? Iki ni igiki? Mfashe hano mitoma n'umwereka. Mfashe hano, mfashe ino mikoro. Oya reka reka reka, ntabwo ibi babyambara ibi ngibi ni hano sha. Yewe ga data we hahiye koko atakombe sibyo karyo hahiye kawe yandikisha ariko jya ubwambara we hafashe nk'uyu ugumaga. Noneho uyu munsi niwe munyamakuru, fata gutya. Baza ikibazo ushaka mukecuru, mubaza ikibazo ushaka. Mubaza ati umuceri urashya cyangwa nagushya? Umuceri urashya cyangwa nagushya? Rwose umuceri urashya ukawurya neza, nanjye nkawurya neza, ndawurya neza nkawuteka neza, nkabona ibirungo byawo nkawuteka nkabukarangira utuboga. Ngaho ngize imbaga nkakaranga imbaga mwana, maze utwo tuboga nabo nadutetse, maze nkaresha wa muceri kajya ugaha bakarya umuceri n'inshuti n'abavandimwe bakarya umuceri. Kurya inyama ryawe
inyama yewe nago mbirutse kujya inyama cyakujya hambere mbirutse kujya nirisa make ayo nabonye atafaranga ngo rakasa make nkagisa make pe nkayumvisha karyo urya inyama kubera iki ndagasa make nanjye rero hariye ngo niki ntabwo urya inyama ese nama parafo wite bayita ngo iki parafo wite bayita ngo iki ntabwo nitera parafo witera iki make Parfena, kuyihimbaza se nibyo byo mpimbaza imana yanjye imana nzahora nyihimbaza uko bukeye n'uko bwije n'ubu ndayihimbaza ubu ndavuga imana nkaganira nawe mvuga imana ubwo se hari kuyihimbaza kutari uko nguko ndayihimbaza cyane nzahora nyihimbaza n'ubu dore ubuntu mu gukora ndangiza ejo ni ku isabato nkaruhuka ejo ku isabato rwose nkasenga imana yanjye icyo nyisabye ntikinyima ndataka ikantaba imana ankunda cyane nicyo gituma rero mpora nzahora nyihimbaza iteka n'iteka kuzageza igihe izampamagarira nkajya mu bwami bwawe bwo mu ijuru bumva mu ijuru hasa gute mu ijuru ni heza cyane mu ijuru ni heza mwijuru harimo umunezero nta mujinya simaze ariko ndahaje kuko hari yesu w'i nazareti hari imana yanjye niba ari no mu biryogo ariko ni nyarugata arahari yesu ari nyarugata ari mu biryogo ari ikasi n'ikasi kazi n'imvajuro n'imirengerajuro hose ntaho yesu atari nk'ubu aka kanya twicaye hano uramutse ubonye nk'indege iparitse hano ikaza kugutwara wagenda none se niba ibyo kuntwara ari byo byo gutwara ubwo nyine ni gahunda yaje kuntwara yantwara nkagenda aho yanshyitsa ubwo ni yesu uba wabivuze nkagenda nkashyika aho yandege inshyikirije nkicara yesi karyo ugahawe wawe amaze kuba umugabo ariko urabona murebe mu maso karyo ureba hano urabona ukuntu karyo ugahawe amaze kuba inzobe uramurebe mu maso karyo ureba amakecuru karyo ni ukubera icyo uri inzobe kubera iki kubera umuceri kubera umuceri kubera umuceri tugira gutya ati pisi mwana pisi mwana umucyo umufasha ariko umwana pisi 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 mwana aka karirimbo kawe karyura arabyina yeba bawe nawe karirimbo karyura arabyina karyura arabyina arabyina koko pepe ni gutya karyura arabyina ariko mama ariko mama ariko mama karyura arabyina koko ongera ni gutya karyura arabyina karyura arabyina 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 ariko mama ariko mama ariko mama karyura arabyina karyura arabyina arabyina ariko mama ariko mama yacu kugira ngo tugane ku musozi bimeze neza shimira abantu bawe bose bagukurikira ndetse n'abagukunda bashimire modoka tumugenere ubutumwa none ushaka rwose nshimiye abantu bankurikiye nshimiye abantu bankunda nshimiye abantu bamanyenga bose ndabashimiye ariko abanyakigali bansura ye baba muraho neza abanyakigali banjye pesi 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 mwene pesi mukomere munkomeze ntisinjire ubwoba mbafite inshuti z'abeza z'i kigali n'inshuti za kanazi rwose ndumva nta kibazo mfite nate kate wanjye nate kate umuceri tuka n'ibiceri byinshi njye n'ibifaranga mbifate nanjye njye ahita umuririmbira akaririmba dekatarabyina arabyina arabyina ariko mana arabyina rwose dekatarabyina dekatarabyina arabyina mu by'ukuri ariko mana akamanura icyori mu mwaga yesi rero nanjye reka mbashimire mvuga ngo karyuri ni kwa kundi
Bagira ati pese mwana. Pese mwana. Eh vuga ati ndabemera. Ndabemera. Bagira ati ngewe ndatwika. Ngewe ndatwika. Hahiye koko. Hahiye. Hahiye koko. Hahiye koko. Hahiye. Hahiye nokuri. Hahiye pe. Kore subscribe kuri yawe TV. Pe. Mukore subscribe se ukuru yumukuru wanje piti. Kabisa yawe TV. TV. Yawe TV. Yawe TV. Yes. Muyikurikirane rero Imana ibahe umugisha kandi nange ndabakunda. Iteka niteka murambifuriza ibyiza gusa. Peace and love. Love you so much.